ubundi nyine ukuntu byatangiye twari tujyanye mbese tujyanye tujya kumva nyine uwari ujyanye ahagana ruguru kuko ngenda aramujyanye cyo hepfo ari gusakuza nyine ngati ngo nyine harahiye imyenda matera amakayi ibyangombwa ibintu byose byari umunyeshuri bafite bibitse muri dortoire byose byahiye ibisigaye nkuko yababwiye turahari turabafasha nugira ikibazo aduhamagara kandi ubuyobozi burabakunda niyo mpamvu bwose bwateranye murakoze cyane ariko cyane cyane turabasaba gukomera gukomera tukumva ko icyago iyo kibayeho dukora uko dushoboye kugira ngo tugire gute tukirenge dukomeze tubeho noneho tugafasha tugakuramo isomo ituma dukomeza kwiga kandi tukiga neza sibyo abonana mugenzi wawe ubikinisha ntabwo ari ikintu gira umwanya wacyo ntabwo hano mufite amatelefoni ntabyo mucyaginga ntaki ibyo bintu nabyo mwabyinshi ibisigaye nkuko yababwiye turahari turabafasha nugira ikibazo aduhamagara kandi ubuyobozi burabakunda niyo mpamvu bwose bwateranye murakoze cyane ngo byago ntukabure byago ntugahore ni ukubera ko ni ubuzima tubamo bubamo ibyiza ukabona ibibi mwe muracyari abana ariko uko umuntu agenda akura ahura n'ibintu byinshi muri kubyumva ushobora kuba akenshi uyu mwana agikura hari ukuri k'ubuzima agenda amenya ugenda umenya ukamenya ko umuntu avuka ukamenya ko umuntu akura ukamenya ko umuntu agera aho akagera ate agapfa akenshi ntabwo tubyemera ntabwo tubyemera kubera ko tuba tutarakumvise ko bishoboka muri kubyumva ariko ko umuntu agenda akura buriya hari ibintu byinshi agenda abona uba mu buzima ugenda tugenda n'imodoka tukajya aho dushatse ariko hari igihe kigera ukabona umuntu imodoka yamukubise yaguye hasi icyo gihe gutumenya ko bishoboka ko ibyo byago bishobora kubaho hari icyo bikwigisha ariko nawe biraguhugura birakuzamura mu myumvire no mu mikorere no mu mitekerereze muri kubyumva niko rero umuntu agenda akura gukura no kugenda wakira byinshi ubona ukanyura muri byinshi ukareba uko abantu bahura n'ibibazo ariko ukabona ukuramo n'iki n'ibisubizo bituma ushobora kugira icyo bita ubudaheranwa muri kubyumva ubudaheranwa mu gifaransa mu cyongereza abizi ni resilience resilience ni uko uba warabonye ibintu ugakora ku buryo wiyubaka ku buryo ibyo bidashobora kuguhungabanya guhungabanya bishoboka ni uko ushobora kubona ikintu kibi kikakwangiza mu byo utunze turabizi hari abanyeshuri bari bafite ibintu byabo mu mashuri hariya si ibyo kuko byagenze ibyo byahiye byangiritse byakongotse byagiye ariko ntabwo ari byo bikomeye cyane igikomeye cyane ni ubuzima uri kubyumva birababaje kuba hari mugenzi wanyu waburiye mu buzima rwose tujya tubihanganisha tubakomeze tubabwire ko mu buzima bibaho birashoboka mu buzima umuntu ashobora gupfa muri kubyumva ariko ikibi ni uko tutabyigiraho ngo dukumire ko hari undi muntu wagira ikibazo cyangwa twumve ko abasigaye tugomba kubaho muri kubyumva iyo umuntu apfuye rwose biratubaza twese tukakora ko dushoboye tukanamuherekeza neza abasigaye tukababa hafi kugira ngo badahungabana ariko abasigaye tukiyemeza kugira gute kubaho muri kubyumva kubera ko twese ntabwo umuntu yapfa ngo twese twumve ko tugomba kugira gute gupfa niyo mpamvu kuba mwasigaye kuba muriho biravuga ngo ubu nta kibazo mugifite twese turahangaha kugira ngo tubafashe kugira ngo mwongere kugira gute kwiyubaka kongere gukomeza amashuri kongere gukora n'ibindi muri kubyumva ibirababaje byo kuba byabaye kandi tuzabafasha noneho abagize ikibazo cyo gutakaza ibintu murabona ukuntu tungana hariya twese akazi kacu ni ukugira ngo tubafashe uwatakaje imyenda nta kanyenyeri yo kwa kwambara afite nahumure igihugu ntabwo gishobora kuri imyenda yo kumuha kugira ngo agire ate kugira ngo yambare sibyo ababuze ibikoresho by'ishuri muhumure ibikoresho by'ishuri aho bigurirwa turahazi uko bingana turabizi ibyo mukeneye muzabona ibindi muri kubyumva ufite ikintu akeneye yabuze ababuze inkweto ababuze ibiki ibyo nta kibazo cyo tubereye hano turakora uko dushoboye ku buryo mugira gute kujya mwongera kubibona bikore kandi nariya shuri nahari ahantu hangiritse turakora ku buryo hazongera gusanwa
kandi hakorwa ku buryo atongera guteza iki ikibazo umunyeshuri wari wese. Mwabonye ko na REG iri hano, abatekinisiye bari hano, buriya na RTB nubwo si bigisha ifite abatekinisiye benshi, muri kubyumva baraza kureba niba installation zose zikoze neza kubyo zitatongera gutera ikibazo ahangaha, cyangwa se niba hari ikindi kibazo cyavutsemo. Muri kubyumva icyo tubasaba nuko mwumvira ubuyobozi bw'ishuri mukubahiriza amabwiriza babaha, muri kubyumva, ariko cyane cyane turabasaba gukomera, gukomera tukumva ko icyago iyo kibayeho dukora uko dushoboye kugira ngo tugire gute tukirenge, dukomeze tubeho, noneho tugafasha tugakuramo isomo ituma dukomeza kwiga kandi tukiga neza, sibyo? Ikindi twagira ngo tubabwire nk'abana nuko abashaka guhamagara ababyeyi baza kubafasha, niba mukeneye kuvugana nabo uri kubyumva mwakwegera ubuyobozi babafasha directeur, sibyo? Ku buryo babafasha, abashaka kuvugana n'ababyeyi babo, abashaka kugira gute babibafasha, baberetse umuntu hari uwo muganga mufite ari hehe? Muganga ari psychologist hari nk'umusaha 8 n'igice z'ijoro, hari bwaje kuba nyine n'inkongi y'umuriro nako yabaye dutunguye tuzi ngo byatewe n'iki. Umwaka ukavuye twese twasohokaga tugwirirana, ubwo ntitwaje kumenya ngo hasigayemo runaka, kuko nyine buri wese wamenye utuntu twiwe agamije kuramura amagara ye. Nyuma yaho nibwo twaje kuzimya tuza kumugwaho aho yahiriye. Nyine haje ubuyobozi buragira gutya buratwihanganisha, make batugatema ni dukomere dukomeze amasomo nyine ntari bazakomeza kugenda babikurikirana abo twihanganisha. Ibyanjye ni byinshi cyane pe, ubu ngubu urebye bamwe na bamwe nta n'imifomo dusigaye kubona twambaye nyine uko twambaye, inkweto, amakaye amwe n'amwe yahiye, ibikoresho bimwe n'amwe byari bateguriye n'imifomo byose byahiye, ntacyo dusigaye. Birashoboka twabisabye banatuganirije nyine. Ubundi nimugoroba twari turyamye, njye nari ndyamye nasinziriye numva umutipe wari uryamye munsi yanjye ari kuvuga ati birakomeye ati mubyuke twirukanwe. Ndyuka niruka ntabwo nzi byabereyemo, gusa numvise itara riturika nyine, habaye iturika dusohoka twiruka, dusohotse twirutse nyine, tugeze hanze mugenzi wacu turamubura, dutekereza ko yaba ari we batubwiye ko yapfiriyemo, kuko byose umuriro waje uratwika nyine nta kintu twasanga, matera, mare n'ibyari birimo ndetse n'igikapu n'inkweto byose nta na kimwe nyifite. Ubu nsigaye nibi nambaye n'ibyo natiye ntago ari ibyanjye. Ubundi nyine ukuntu byatangiye twari tujyamye mbese tujyamye tujya kumva nyine uwari ujyamye ahagana ruguru, kuko ngenda aramugira handi cyo hepfo ari gusakuza nyine ngati ngo nyine harahiye. Ubwo nyine turabyuka nanjye ubwo nyine nahise mbyuka mbona nyine muri shambura umuriro uri kwaka, ariko mbere twari twabanje kumva ikintu gisa nk'igiturika tuyobegwa ibyari byo. Nuko nyine turabyuka buri wese nyine uko wabyutse umeze niko wahita gusohoka nyine kubera inkongi y'umuriro nyine. Ubwo byari bigeze mu masaha ya saa cyenda z'ijoro nibwo habaye guturika muri purafo, ibintu by'umuriro w'amashanyarazi biturika, noneho abana barasakuza turatabara, bamwe tubakuramo, ubundi mu gihe arimo asohoka ahunga umuriro w'amashanyarazi ushobora kuba wamufashe, akaba ariyo mpamvu yaje kugwa muri iyo nkongi y'umuriro. Urebye turacyabibarura ntiturabirangiza, ariko ibikoresho byose umunyeshuri akenera byangiritse, by'abanyeshuri 21, imyenda, matera, amakayi, ibyangombwa, ibintu byose byari umunyeshuri aba afite bibitse muri dortoir yose byahiye. Uretse umwe ufite ikibazo cy'umugongo kubera kugwa hasi arimo ahunga umuriro, n'abandi bakomeretse. Yiga mu mwaka wa gatanu ubuvuzi bw'amatungo, akaba yakomoka mu karere ka Kayonza, umurenge wa Muri.